Tubahaye ikaze mwese mukomeje gukurikira BTN TV nk'uko bisanzwe uyu numwanya w'ikiganiro Menya Guteka aho twigira hamwe uburyo ushobora gutegura amafunguro menshi ndetse agiye atandukanye. Uyu munsi twugiye kubatekera ibintu mutari muzi cyangwa se mwari mubiza ariko mutazi uburyo bitekwa. Tugiye kubatekera indyo yitwa beef casserole. Abantu benshi baravuga ngo mfitanye n'uyu beef ariko se iyo beef baba bavuga niyo tugiye guteka wabyibaza ariko uraza gushira amatsiko mu kiganiro Menya Guteka aho uyu munsi ikiganiro tugiye kugikorera muri lycée de Ruhango-Ikirezi mukaba mugiye kukigezweho nanjye umufasha Fabiola amfatanyije na muzungu Jeff ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Gikoni cya lycée de Ruhango-Ikirezi twamaze kugera mu gikoni hari ibintu byinshi bitandukanye ariko reka mbanze mpe ikaze chef tugiye gukorana uyu munsi chef ikaze murakoze cyane aha watangira wibwira abakurikiye Menya Guteka amazina yanjye nitwa Alendi Sante ndi umutetsi muri lycée de Ruhango-Ikirezi ale uyu munsi numvisha umbwira ngo hari ibintu byitwa beef casserole abandi babizi kuyandi mazina uraza kumfasha usobanurira abakurikiye ikiganiro uyu munsi byo giye kudutekera. Okay murakoze cyane. Beef casserole izina ry'icyongereza ariko mu kinyarwanda nicyo tumenye nk'igisafuriya. Igisafuriya uba ko ni beef urumva n'igisafuriya kinyamazinga uba ko ushobora guteka igisafuriya wenda cy'inkoko yego urumva bavuga chicken casserole rero tugiye gukora igisafuriya kinyamazinga. Aha urakoze cyane hanyuma turatangirira ku birungo cyangwa se ibyo turi bwifashishe mu guteka indyo y'uyu munsi. Okay murakoze cyane nkuko twavuze ko tujye gukora beef casserole. Icya mbere tufitemo inyama ni inyama zinka ziroti. Yego. Njye murazibona ahangaha. Nuvuga ngo nta magufa abahari. Nta magufa arimo. Urabona ko dukase dutoya cyane. Yego. Hanyuma igisafuriya cyacu tuba dufitemo ibirayi. Yego. Tukajyamo n'igitoki. Mabone igitoki bw'iki hano n'ibirayi njyamo murabibona aha ngaha twajye tubihata tukabikatamo kabiri kuko mu gisafuriya ibirayi bigomba kuba ari byinshi kuruta igitoki. Yego hanyuma iyo turangiza turaza gushyiramo imboga zitandukanye. Hano murabona mfitemo karoti. Yego mfitemo zikase neza cyane. Karoti twakase nkagiramo ibitunguru nkagiramo izini puwaro bwa butunguru bw'amababi nkagiramo na pavuro. Aha. Nkaza kugiramo na seleri. Yego. Nkaza gushyiramo inyanya. Yego. Hanyuma nkaza gushyiramo sauce tomate. Yego. Hanyuma nimara kurangiza ndaza gushyiramo ubunyobwa. Ubunyobwa ndaza kufata mbucishe ku ipanu kugira ngo banze buhindure iki maze buhindure ibara. Yego. Nindangiza mbone kubushyiramo. Aha, of course n'umunyu ntago twawibagirwa. Umunyu akamaro kandi ni ukugira ngo byongere uburyohe. Yego. Aha hanyuma turakoresha ndabona sauce tomate ebyiri ibitunguru bingana iki? Ibitunguru ni ibitunguru bibiri bitoya bitari binini cyane kandi bitari na bitoya cyane. Aha inyanya? Inyanya nakase inyanya esheshatu. Hanyuma izi nyama tujye gukoresha izi nyama ni ikiro kubera ko nateguye ko ndibuze kugaburira abantu batandatu. Batandatu. Inyama barazirya kabisa barazirya bazihanga kubera ko kino gisafura cyacu umuntu wagifata nk'ifunguro. Kubera ko harimo inyama urumva wagifata nk'ifunguro. Aha hanyuma ibi byose ni bibisi cyane cyane ibitoki ibirayi uraza kubanza iki? Hanyuma icyo ndibuze kumanza ndabanza mfate zino nyama zitogose nizimara gutogota ndahita shyiramo ndahera ku birayi ngize igitoki ndahita shyiramo iki imboga biteke bize kubira. Ni ukuvuga ngo ukuyemo ubunyobwa ibibindi byose urabishyire byose ndabishyiramo ndamaza no gusinyama. Yego nizimara gutogota maze kubona ko zatogose ndahita shyiramo ibirayi kubera ko ibirayi nibyo bishya mbere y'igitoki. Yego ndamaza shyiramo ibirayi ndangiza nkukizemo iki igitoki. Ni ukuvuga ngo ntago bigiramo icyarimwe harabanza igitoki nicyo gishya mbere. Igitoki gishya mbere y'ibirayi. Ni ukuvuga ngo turabanza ibirayi kandi icyo ndibe ndirinda ni ukwirinda kugira utaza gusaya. Kuko ndamanzamo ibirayi ndangiza nkukizemo igitoki. Hanyuma iki gisafuriya ubundi umumaro wacyo ni iki n'uwuhe?
Murakoze cyane igisafuriya gifite akamaro kenshi. Nkuko mubona kenshi harimo imboga. Imboga tuzi ko akamaro kazo zirinda indwara. Yego. Tukageramo inyama hanga. Zirimo ibyo bakumubiri hamwe n'ibirayi hanga. Yego. Tukaza kujyamo n'ubunyobwa hanga. Ubunyobwa burimo amavuta. Yego. Amavuta akungahaye kuri vitamine. Hari ubwoko bubiri bwa vitamine, vitamine ziba ziri mu mavuta n'iziba ziri mu mazi. Iziri mu mavuta rero ahangaha dusangamo nka vitamine A. Yego. Vitamine A irinda ubuhumyi. Tugasangamo D ikomeza amagufwa. Yego. Tugasangamo vitamine E ituma ubashe haba coagulation y'amaraso, kuko niba witemye amaraso ari buvure vavu. Ikora kimwe na vitamine K. Tusangamo n'izindi ntungamubiri nyinshi. Hanyuma ngo mu nyanya hanga dusangamo imyunyungugu. Yego. Kimwe imyunyungugu akamaro kayo no gukomeza amagufwa, gukomeza amenyo, byose urumva ko bino biryo byacu bifite intungamubiri nyinshi. Yes. Hanyuma misengira ikibazo. Igisafuriya nta mavuta ajyamo. Igisafuriya ntabwo bashyiramo amavuta. Urabitogosa. Kubera ko iyo bigiye gushya uza gushyamo ubunyobwa, kandi ubunyobwa tuzi ko baba bafite amavuta. Hanyuma ikindi kibazo, uyu munsi mfite ibibazo byinshi uranyihanganira. Ni ukuvuga ngo igisafuriya kiba kirekuye cyane. Ntabwo kiba kirekuye, ntabwo kiba gifashe, kiba kiri muri mwayenda. Kubera ko nzagushyamo ubunyobwa, akamaro kabwo ni ukugira ngo ubashe kwifatisha. Yego. Ushobora gushyamo indi farini ubonye ku ruhande. Ushobora gushyamo soya. Yego. Ushobora gushyamo ifu y'ingano. Yego. Ushobora gushyiramo n'ifarini. Ariko ngiye kano kanya nahisemo gukoresha iki ubunyobwa. Nk'uko ugiye nko kuri za mbuga tubona ukajya nko kuri Google, usanga bakubwira ko ushyiramo ifu y'ibigori. Yego. Hari ifu dukoresha mu masosi, ukayishyiramo ahangaha. Yego. Urumva rero ahangaha ushyiramo ifu, ariko ahangaha nyine nahisemo gukoresha iki, gukoresha ubunyobwa. Ngize ikindi kibazo, uyu munsi ibibazo ni byinshi cyane shefu. Ujya wumva ikintu bita hangover? Hangover. Hangover ni nk'umunaniro, wenda batewe n'ikintu runaka. Dufata urugero, wenda ukaba wenda wakoze nka siporo. Yego. Cyangwa wenda wanyweye nk'agacupa ku bantu bagashobora. Yego. Urumva ko ngaho uzagira umunaniro, urumva zizaba zakwishe. Uzahura nayo. Iki gisafuriya hari ikintu gishobora kuba cyagufasha mu gihe ufite hangover? Kuko usanga kenshi ibintu by'ibisosi, urumva harimo inyama, harimo ibitoki, ibirayi, nta kintu bizagufasha? Byagufasha kubera ko aba ari ibiryo byoroshye, urumva ko bizahita digestion yabyo izihuta, hanyuma uhita wongera ubona iki, ubona imbaraga. Kuko umuntu niba yasinze, urumva ko hari ukuntu umubiri uba utari balanced, ariko urumva ko narya ibiryo byoroshye, urumva ko bizatuma umubiri ufata imbaraga mu buryo bwihuse. Bisobanuye mbere tugiye gushyiramo inyama muri aya mazi. Amazi yamaze kubira cyangwa ubushyiranamo? Amazi arashyushye. Yego. Ntabwo arabira, ariko amazi arashyushye. Turaza gutegereza iminota ingahe kugira ngo dushyiremo bya birayi? Kuko urategereza iminota 15 kugira ngo ubone gushyiramo ibirayi byawe. Hanyuma turabitogosa nta munyu urimo? Umunyu turaza kuwushyiramo bimaze gushya. Maze gushyiramo inyama hano, ngiye gupfundikira. Ngiye gupfundikira kugira ngo zibashe kubira. Uteka ku muriro mwinshi uringaniye, ungana iki? Uteka ku muriro mwinshi. Uteka ku muriro mwinshi kugira ngo bitaza kugutwara umwanya mwinshi cyane. Yes. Ni ukuvuga ngo nyuma y'iminota 15 turaza. Nyuma y'iminota 15 zimaze kubira. Yego. Yaza gushyiramo ibirayi, nyuma gushyiramo ibirayi, ntegerezeho akanya gatoya, nimara kugategerezaho. Nibimara kubira nabyo maze gushyiramo ibirayi bimaze kubira, ndashyiramo igitoki. Yego. Nyuma yo kugishyiramo ategereza umwanya mutoya, mpita shyiramo ziriya mboga. Tayari biba birarangiye? Ndategereza nibimara ndajya nkomeza mbicunge. Nimba nabitangiye koroha, ndagufata ubunyobwa mbucishe ku ipanu kugira ngo ubashe guhindura iki, ubashe guhindura ibara. Nimara guhindura ibara ndahita mufata mbushyiremo, ndashyiremo umunyu, nimara gushyiramo umunyu ndashyiramo n'agasenda gakeya kugira ngo bize kuryoha. Ndahinza ndateka kugeza bimaze gushya. Sosi tomati iraza kujya mu ryari? Sosi tomati ndayishyiramo maze gushyiramo imboga. Okay, nizere ko rero abakunzi b'ikiganiro Menya Guteka babonye uyu munsi ndyo turi guteka uburyo itegurwa. Ubu tugiye gutegereza ya minota 15 shefu yatubwiye, hanyuma tubone kuza gushyiramo obyabira. Ikiganiro ni Menya Guteka, ni ikiganiro mugezweho na BTN TV buri wa gatandatu saa 5 z'amanywa.
Rero tumaze gushyiramo igitoki n'ibirayi. Tugiye kongeramo karoti, ibitunguru, yego, puwaro, na puwavro, na sereri. Na sereri byose tubishyiramo. Ariko njye numva ngo sereri ntabwo ari nziza ku bagabo. Bimeze bite? Ibyo kubera ko nta bushakashatsi bubyemeza buratangazwa. Urumva ko aho ngaho nta makuru baba batanganye. Tujye tubagaburira rwose nta kibazo. Ya mujye mubagaburira rwose nta kibazo. Okay. Poivre na poivre nabyo ngibi. Na poivre nazo ndabishyiramo. Nimara kubishyiramo ndakoresha kano gatambaro kanjye kugira ngo bashe kwinjiramo, kugira ngo amazi abashe kwinjiramo hose. Harimo ibirungo byinshi kabisa. Abantu benshi usanga bakunda ibintu biri natirere. Yego. Ibi natirere nibyo byiza kubera ko nta zindi ngaruka bizigira ku mubiri. Yego. Hanyuma turaza kubihisha byorohe cyangwa turaza kubiteka kugeza byoroshye. Hanyuma nsigaje gushyiramo inyanya. Inyanya. Inyanya nazo zirahari. Watubwiye ko ari inyanya esheshatu wakase. Nashyiramo inyanya n'inyanya esheshatu zingizi nakase. Yego. Ni ukuvuga ngo biraza no kuba bitukura kuko nabonye hari na sosi tomate. Gutukura byo biraza kuba bitukura kubera ko harimo zino nyanya ziraza gutuma bitukura. Hari abantu benshi usanga avuga ngo ibiryo bidatukura ntabwo biba biteye apeti. Ese buriya nibyo koko? Oya, ibyo byose nibyo abantu bishyiramo ntacyo biba bitwaye ariko biterwa no guhitamo k'umuntu. Yego. Inama y'umunsi, ikiganiro Menya Guteka. Nk'uko bisanzwe tugenda tugira abantu inama y'uyu munsi wowe wabagira ni iyihe? Murakoze cyane. Nk'uko uyu munsi nabateguriye igisafuriya, murabona ko ni ibiryo bitarimo amavuta. Tuzi ko amavuta yabaye menshi mu mubiri akugiraho ingaruka. Icya mbere ashobora gutuma ubyibuha. Ikindi ashobora gutuma uhura n'ikibazo wenda cyo kuba wahura n'umuvuduko kubera ko nuyarya cyane wumva ko azagutera iki kibazo. Rero inama nabaha ni ugukoresha ibiryo bitogosheje kuko biba bifite intungamubiri nyinshi. Urakoze cyane shef. Yego, murakoze namwe. Hanyuma rero igisigaye ngiye gushyiramo salisa. Urakoresha salisa ebyiri? Ndashyiramo salisa ebyiri. Ndaza kwifashisha icyuma ndiko rwego rw'isuku cyangwa nuko ari byo biri professionnel mu rwego rw'isuku. Isuku mba nyifite kubera ko mba nambaye ga kugira ngo zibashe kugeshya kundinda. Yego. Ubundi icyuma kitakuri hafi ushobora gukoresha akayiko gatoya kugira ngo ubashe kwikuramo neza. Ubwo ntayiba isigayemo, hari abantu ujya ubona akoresheje sosi tomate agashyiramo n'amazi kugira ngo yose ishire. Iba ishizemo kubera ko uburebamo impande zose ubirebamo. Yego. Ibi biraza gufata iminota ingahe kugira ngo tuze gushyiramo? Turatekamo kugira ngo nze gushya mu binyobwa biramfata hagati y'iminota 30 na 40. Yego. Biraba bimaze gushya neza. Hanyuma ntabwo nshyire mu binyobwa byahiye cyane. Urumva ko n'ubunyobwa bukeneye kujya mu buze gushya. Nubwo ndi bubukishe kumbabura ku muriro ahangaha nkabaza nkabukaranga ariko urumva nabwo bukeneye gushya. Ndaza kubushyiramo bitarashya cyane kugira ngo nabwo buze gushyana nibyo netse. Ubu rero nizere ko tugiye gupfundikira hanyuma tube dutegereje iyo minota shefu atubwiye hagati ya 30 na 40. Ubu ngubu ngiye gupfundikira kugira ngo ntegereze iriya minota nababwiye hagati ya 30 na 40 kugira ngo kize kuba cyahiye neza. Murakoze. Yego. Minota 30, ubu noneho hatahiwe iki? Ndabona biri gutogota cyane. Okay, murakoze. Nyuma y'iminota 30 igikurikira nk'uko nari nabibasobanuye ni ugushyiramo ubunyobwa. Njya nk'uko mubibona aha ngaha nafashe ubunyobwa
mbukisha kwipana no kujya bashe guhindura akabara nkuko mubona hangaha unyobwo babusa n'umweru mbukisha kwipana no kujya ngo buhindure ibara ndaje shyiramo amazi ndateka kujya ngo bashe gushya nukuvuga ngo abanje ushireho ubunyobwa gusa kwipana nta kindi kintu kiriho nimuza gushyiramo amazi nimaza gushyiramo amazi ubigisigaye hangaha ndaza gufata bwa bunyobwa bwanje mufate mbushyiremo hano yego hanyuma ubu bunyobwa burangaritse ubunyobwa nashyizemo grama 300 300 no kuvuga ngo nta nubwo inusu igeze inusu nta nubwo igeze ubwo byo biraza kumara iminota ingahe kubera ko hari ku ruhande nari nabutetse bwari bwahiye nimbona bimaze kwivanga biba byahiye nshatse na serve umukiriya wanjye hanyuma mu guteka hari igihe abantu bajya bakora amakosa yamara gushyiramo ubunyobwa akavanga ugasanga byashiririye aho biraza kugenda gute aha ngaha kuvuga ngo byashiririye biterwa n'umuriro watetse ukungana biterwa n'umuriro watetse ukungana yego aha ngaha uteka ku muriro mukeya kugira ngo bitaza gushirira mbere dutangira turi gutogosa inyama batubwiye kuri buteke ku muriro mwinshi waje kugabanyuka ryari ndagabanya maze gushyiramo ubunyobwa kuko urumva ko kishyizemo ubunyobwa byahita bishirira uriya mpamvu mubona nahise ngabanya murabona ko umuriro natangiranye isi yongeye gusozanya aha ibi ngibi nta minota myinshi biri bumare ibi iminota itanu biraba birangiye ntabwo tuvanga oya ni kuvanga ndabambiretse ndaza kuvanga ngiye guseriva kugira ngo bibe byivanze kuri byose yego mba ni igisafuriya kabisa rero isafuriya dutetse mukundi ingana ureba ukuntu isosi mbese na I can't wait hanyuma ibi biryo harimo ubunyobwa hari abantu busanga barwaye ibintu byinshi bigiye bitandukanye tuvuge nk'urugero abantu barwara diyabete ese igisafuriya bashobora kuba bakirya murakoze umuntu urwaye diyabete icyo bamubuza ni isukari n'amavuta barayamubuza bamutegeka amavuta agomba kurya yego kandi aha ngaha njya mubona ko nabiteguye nta mavuta nigeze nshyiramo urumva ko niba nawe nta kintu bamubuje kerekeye n'ubunyobwa urumva ko yayafata nta kibazo hanyuma ikindi kibazo misengera ibiryo yabifata sangaye ibi birya mu gikoni tugira ubwoko bw'ibyo kurya butatu tugira inyama amafi n'inkoko kuvuga ko ibiryo birimo inyama wemerewe kubifata nk'ifunguro pura purinsipale nk'ibiryo nyirizina njyaho kuko tugiramo amasalade ari byo bishobora kurya kugira ngo bigutere apeti urumva iyo umaze kubona apeti bisaba kugira ngo ugire ibindi urya bisaba kugira ngo ushyiremo ibiryo birimo inyama niyo mpamvu rero nk'ibi ngibi ushobora kwifata hagati uri kurya saa sita wabirya nta n'ikindi kintu uriye kandi bikaguha nta kindi kintu washyiramo kubera ko ibiryo byose birimo ahangaha murabonamo harimo ibinyamafufu harimo ibirayi urabona harimo inyama harimo n'imboga urumva ko ibiryo byose bigize iki birimo kandi kuvuga ko nibajya muri hoteli bakakwakira baraza kuguha amadeseri ushobora gusanga baguteguriye nk'imbuto urumva ko aho ngaho uba uriye neza uriye indyo yuzuye uriye na kino gisafuriya cyanjye gutya uba uriye indyo yuzuye yesi hari abantu benshi rero wasangaga mu rugo bateka ibiryo nk'ibi ariko mu by'ukuri atazi ko ari byo byitwa igisafuriya nizere ko babimenye ndetse nawe utari uzi guteka igisafuriya nizere ko umwanya mwiza ari uyu nguyu ko ushobora kuba nawe wateka igisafuriya ushobora kugiteka mu rugo ushobora buriya no kubigira bizinesi ukajya utekera abantu washinga nka resitora abantu bakazajya baza kwiyakira iwawe yego kandi urabona ko ntabwo ari ibintu bihenze ku buryo yaba wowe mu rugo cyangwa se ushaka kubikora nka bizinesi urabona ko ari ibintu bishobora kuba byakunguka oya ukunguka ko wakunguka nk'ubu ndakeka ukigaburira umukiriya ntabwo yaguha amafaranga y'umunsi 500 kuba ko ushobora kumutegurira isahani imwe rwose ari nko muri hoteli bitewe na nivo yayo ntabwo yaguha amafaranga y'umunsi 500 hanyuma urusenda ruraza kujyamo urusenda nagashyize muri bwa bunyobwa nari nakaranze ku ruhande nashyizemo akunyu n'agasenda none se nta handi hantu tugeze dushyira umunyu umunyu wo mu bunyobwa uraza gutuma umunyu aha ngaha iyo utetse ushyiramo akunyu gakeya kubera ko no ku meza hariya mu kanya ntitujya kurya kugira ngo twumve ibyo twatetse uko bimeze turasanga hariho umunyu benshi baba bategereje kureba uburyo umuntu arya uyu munsi turaza gushaka umuntu twakira atwumvire neza kuko nimba ibyo biryo byose turamushaka rwose turamushaka aza twumvire sawa
Umwakoze. Igisafura cyacu kimaze gushya rero tugiye gukiza uburyo bwo kugiseriva. Tugiye kujya ku ruhande hariya tutegure. Kimaze kuboneka reka dutumire Claude adufashe kumva uko kimeze. Aha chef. Yes. Ibiryo bimeze bite? Eh bana biraryoshye kabisa. Byishukuri. Uhereye ku nyama. Mereye ku nyama. Imeze ite? Imeze neza cyane iraryoshye. Oya nushyiremo yuko wenda chef ushobora kuba bavuganye nawe mbere cyangwa iki. Iyo nyama nagikomeye. Nyama imeze neza iraryoshye iroroshye mbese muri make ni nk'izi nkundo wundi. Isosi imeze. Agasosi kameze neza cyane cyane ariko. Umuntu udafite amenyo ya nyine yaryizo nyama. Ya ziroroshye ku buryo n'umuntu udafite amenyo rwose kugeza no ku mwana w'uruhenje. Akarya rwose. Okay, enjoy. Thank you. Nda ndetse mbashimire mwese twabanye, nshimire Jeff uri ku buhanga bw'ibyuma. Mbararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN TV abateguriye. Menya guteka nakagaruka niburi wa gatandatu saa 5 z'amanywa mugezweho nanjye umufasha Fabiola. Mugira umunsi mwiza.